कुछ हाथ को हर घड़ी बदल रही है रुख जिंदगी चाहे कभी कभी है रुख जिंदगी हर पल यहाँ जी पर जियो जो है समा खैर हो न हो. Okay. Thank you. Urashize ni ukuvuga ngo ndetse tumenye igihe indirimbo yatangire naho ishobora kurangirira ni we kasamutwe bavuze. Thank you so much. Urakoze Indian Girl. Uyu we ngo yaje gusanga yifitemo umwuka wo kuririmba indirimbo z'ibihinde. Wego ni umuhinde mu maraso, ni umuhinde kazi, mu mitekerereze ni umuhinde kazi, ariko no mu buhinde buriya uzarebe neza burasanga papa wari umuhinde kuko mu buhinde hari abahinde babirabura babaye. Barahari. Y'abahinde kazi uri umuhinde mu maraso no mu bitekerezo, niyo mpamvu uririmba igihinde. Reka tugaruke. Okay. Muchoma. Yo umva Indian Girl. Umva nkunze indirimbo yawe uririmbye neza cyane. Waririmbye iki? Wasanga ari kugutuka. Shaka aririmbo keza cyane. Bura iriya ni imwe mu ndirimbo nziza nkunda mu ndirimbo zabayeho kwisi. Thank you. I think iri no mumwe muri ndirimbo irimo no mu ndirimbo zakunze cyane. Iriya kariho naho aririmbye. Ntabwo aririmbye kariho naho. Ya Sharukani, yes, baita kariho naho. Niyo baita kariho naho ya Sharukani. Muchoma, mukomeje kunagirana kuko mukomeje kuba ikibazo muri societe, mukomeje kuba akasa mutwe. Wewe wivugisha gutyo, wabonye ko umwamikazi w'imihanda, umukobwa wa mbere mwiza mu gihugu, Shadibu, felicitation. Uze hano tukongera kuri miliyoni 6 baguhaye, tukongera nk'izindi enye z'ibicumi. Urumva? So, Muchoma. Nyuma y'uko ukomeje kuba ikibazo muri societe, nyuma y'uko ukomeje kuba kasamutwe, buretse gato. Mbere y'uko ukomeje kuba ikibazo muri community, aho bivugwa ko ukomeje kwandagaza igitsina gore utambura agaciro bafite. Muchoma. Hano hari mubiri kuri gushishikariza abasore baba diaspora ngo ntibajye gushaka abakore mu Rwanda. Ibi bintu ubutekereza ko bizaguhira? Ahubwo nje ntago mbuza abahungu ngo ntibajye gushaka abakobwa mu Rwanda, ahubwo mbuza abakobwa baba diaspora cyangwa se mbuza abahungu bari muri Afrika kugira ntibakajya birukanyira abakobwa baba diaspora. Ati mumbaza ati kubera iki rero? Uretse gato maze nakira umwamikazi w'imihanda. Umurozi bamwita Shadibu. Umwe rukungu. Ndaga kuvuga no kuri TikTok yatsindiye miliyoni 6. Shadi. Oui. Nubwo murakariye felicitation. Ndakariye se kubera iki? Merci beaucoup. Nishimiye ibihembo wabonye, ariko nababajwe n'umuhungu wanciye inyuma uriya mugabo, kandi amakuru naje kumenya wibuke neza kubeshye ko ari ku miti yavuye Karayeze vuba. Ngo ari ku miti? Imiti y'iki? Avuye Karayeze, yagiye Karayeze arabiguhisha. Aho n'abahaters babivuga. Ntabwo ari abahaters, amakuru mfite ngo uriya muhungu yavuye Karayeze vuba ari ku miti y'ibisasi. Mubeshyera. Ubu muri gushakisha utuntu twose kugira ngo mwange ntabyo mubonye. Ukuri uriya muhungu mu mutandukana nawe bitaramujabukana ngo akugurukane. Ego. Ibindi bivuga ko uriya muhungu yakwikuriyeho kuko yari afite amakuru ko ugiye gutsindira miliyoni 6 byaba ari ukuri. Ntabwo ari ukuri. Ni ukuri sheri, felicitation, ni ukuri. Merci beaucoup. Ariko urabona ko nakubwiraga ngiye ntabwo ndi umuhanuzi, urabona ko nakubwiraga aba ari byo. Ngewe ninkubwira ko urenze uburenze. Urumva? Nta ubwiga. Shadi yanarabikubwiye kuva ku munsi wa mbere, uri umukobwa mu bakobwa b'Abanyarwandakazi bateye neza. Uracyafite nk'indi myaka 20 imbere. Yo kuba uri ukoresha ubwenge ugakoresha uburanga n'umubiri wawe bikagutunguka bicyamamare. Uracyafite imyaka 20. So nukuri twakwishimiye kama kawaida, nubwo ngewe byabaye nkigufitiye uburakari n'umujinya mwinshi cyane bitewe n'ibyo wakoze. Umva Godfather, ndagushaka muri ibi time nama noze nyuma mu gikari. Yase
igikari twahuriraga mutarazana uriya mugabo ngo acenye bakirage Shadi ndababaye ubyihorera umva ubyihorera uko se ko kurakaye ndaje ndagusangayo ntabwo nakwimiki ko ntacyo nkira kuri table nta buranga mfite nta bituza mfite nabonye umutipe ariko se umwana arasoma hasi umutipe agutwaye ikibite bwawe n'ubundi nta mwiza uzana muri utaramusimbura byibura none simbura surangiye namwigezaho ingoko umva nakubwiye ngo uzerekane isura yawe ubundi imitima ariko Shadi wakwiyereka none aho nkareba kutahita wumirwa narabikubwiye inshuro nyinshi ati wowe nyereka Shadi ndashaka mpaka miliyoni kabako miliyoni 6 tuzana gukora promotion nyereka andani ndahita mukatira urama kuri miliyoni 6 twaguhaye ndayiguhaho nyine njye sinakwimiki urabiye ndaguspoilinga kikurenga ndeka maze ndebe nizere ko kashize kane maze ndebe n'ibikora kuri kaje kuri gora aho ngaho n'ukuri twishimye ariko none warabaye nk'agahinja warabaye mwiza kurushaho nk'ubisanzwe nk'uko usanzwe uri mwiza urumva ariko byari kumbera byiza kurusha yeba biriya bintu byabaye Shadi uvuga ati Godfather ni wowe wanjye iteka ryose nabuze n'uburyo mwohereza felicitation ari kuyikohereza Okay. ndababaye gutekereza ko abinshimishije wumve nyine ko bidagita ntabwo bava ko babashe wanje ntababarase none se nakubwiye kuri sheri wanje wo kuri Tnuza wo kuri uri sheri wanje wo kuri TikTok ndakwiyamye none se ngiye urankira wowe Shadi ntabwo ari byo nukuri gusa felicitation da we are happy for you merci dolari kuguhamagara none se Shadi umva tugeze ukuri ari amafaranga bayaguhaye cyangwa ni kwa kundi bya bindi bya bihembo byo mu Rwanda by'ubusikamu bakubwira amafaranga ariko ntuyacyure wamaze kuyafata oya manager wanjye agiye niwe wagiye kuyafata numvaga nashaka kuva mu rugo agiye kujya kuyanzanira ayo mafaranga arakugeraho sheri narangiraho nyine bibeshye se egura urasinya nyuma urasinya contract nyuma ya hariya wasinye nasinye kuko hari ibintu baba bagomba kugukorera umwaka nyine by'umwaka byose ni ibiki bazagukorera rero ni ibiki bazagukorera Teri ibintu byanjye byose nyine ni gratuit byose n'ubuntu like imisatsi inzara makeup everything ikintu cyose cyerekeranye n'ubwiza byose nibo byose nibo nyine topinge ko utuma amagara nibo bazajya batugura pardon ibintu byose utuma amagara inzara byose nibo byose byerekeranye n'ubwiza bazajya babinkorera no kwepi byose no kugura ntuzo byose na waxing byose na waxing yeah na waxing irimo kageno kazipfura bagapfura nyine ariko nabonye uriya mutipe yabigukorera nawe aya ntabyo yashobora ntabwo abizi neza yazipfura yasinzira nabonye uriya mutipe n'umutwe yawe utanga ndakurahiye amyutinza Shadi bo mfite ikibazo nanjye nshaka kubaza nubwo tugirana akantu k'akabifu ariko ubu ngubu ni post beef agirana nawe ni gute umufana agirana beef na nyirabujasi ariko wagira umusubirije wajyureka wajyuceceka agiye wowe wiyoroshye ni gute umufana agirana beef n'umuntu afana genda umufana we da ntabwo ari ukubeshya ariko ushobora kubona wari umufana wanjye unoze ntabitubwire cyangwa se ni umuhetazi ibintu ni bibiri njye ntabwo napfa n'umuntu ufite mindset nk'iyawe impossible sindi umuheta pe n'ubuheterega ni feelings warubizi se sinzi ahantu wo naguklasa pe ntabwo nagukunda se nanakwanga sinzi ahantu naguklasa turashize none se ndajyahe mana yanjye ntabwo mbizi nyine ni ukuvuga nawe nta kintu nagutindaho muri sinanakwanga kubera ko ntabwo ujya ubona ko hari rimwe na rimwe mvuga ibintu by'ukuri
ntabwo njya mbibona aho umva reka sinjya mbibona pe mpita ngutambukaho sinjya mbashaka gucumura birashoboka ariko rimwe na rimwe ariko nujya muri relationship ukabona rimwe na rimwe ntabwo bikunda maybe ujya utekereza ko hari ubwo mucoma bashobora kuba yavuze iby'ukuri ubyongera nabyo ubisubiza inyuma urebe ubuzima bwawe urebe relationship yawe ariko ubundi ni gute buri muntu wese agira experience y'umuco urumva ibintu umugabo aramuhamagaye experience zawe muri kuvuga urumva mama experience yawe warace mugireka rero n'abandi bakora experience zabo urumva niho biga neza nose ubu babwira uca abantu intege kubera iki icyo nshatse kuvuga nureba ubuzima bwawe bwa relationship ukabona ntabwo biri gukunda ntabwo biri kugenda neza nk'uko ubyifuza rimwe na rimwe ujya usubira inyuma uvuge ariko wasanga nabwo hari ubwo mucoma ashobora kuba avuga ukuri wagerageza nka Afrika ukuri nta kintu mba numvisha cyawe pe ngiye kandi ubwira ubwo nimba ibintu biba byanze burabireka ukazafata iyindi none uko ukajya mu yindi hari ikindi ubona ko ibyawe bikunze hirya no hino we nicyo ashaka kubaza Shadi okay nubundi nuko tugiye muri ibyo bintu ashaka kubaza Shadi muzi imyaka myinshi kuhura nawe biri person ushobora kubashize nk'imyaka ine nk'uduhuye ndibaza biri person ariko imyaka ine yose ukuntu nakubonye n'ubu ngubu ni nakumeze imyaka ine biri person ejo bundi sinabonye sinakubonye ejo bundi hariya hirya Yes, you're right. Twarabona ndabisa byibuka ko ariko oya njyewe ratarate Shadi nari nibutse umunsi ucyagiye turi kumwe niyo memory sanko nari nibutse uretse ko ya indi ejo bundi yari nka negativity nta nubwo nari kuyibuka byo nitubeshya iriya yo nta nubwo nayibara that's why nyine ntago nayibuka urumva Shadi noneho imyaka ine rero imyaka ine nyine nkubona umva uracyari wa wundi body shape uracyari wa wundi ni gute ujya maintaining umubiri wawe ubwira n'abandi bakobwa bajye babikwigiraho umva nababwiye ati mujye ajye banindyorega nibyo umuntu arya umva by'umuntu arya byunywa umva nta bina sport ababasha kuyikora umva ariko cyane ibintu umuntu ashira mu mubiri nibyo bituma nyine maintaining shape yiwe body shape yiwe bajye komereza aho ngaho kubera ko ngiye hari ukuntu njya mbona abakobwa bamwe na bamwe ugasanga byaye rimwe ugasanga inda yabaye nini cyane yarakabije uyu munsi umumpera ikinyarwanda so ubwo rero kuba ugerageza kumaintaining ukabona byibuze umubiri wawe ugerageza kumaintaininga I think ni ibintu byiza n'abandi bakobwa bajya babigerageza pe uzi gutwara umukobwa afite ibiro 50 yamara kubyarira imyaka 2 ugasanga agize ibiro 80 ariko wowe nta kintu kizubira ku bakobwa byose byo kuvuga bibi ariko tuba turi no kuvuga ibintu bihari muri sosiyete rimwe na rimwe bibangamira abagabo ariko tujye ariko mucoma listen mucoma iyo uvuze umugore ngo iyo amaze kubyara akagira ibyo biro mwari muzi ko namwe bagabo ari mwebwe mu bigira mu ruhare ni gute ushobora kubona umugore wawe ameze gutyo and then numubwira ati sheri tugende tujye kwikora siporo ibikiri urumva namwe mufite uruhare again you see wicaje umugabo ngo aricaye ararya urumva ntabwo ushaka ko akora izo exercise ngo abagabo batazaba ubwanyu muba muri insecure urumva umugore uramwicaje aho ngaho ngo umva ngo ajya gutekera ngo nakurerera abana ukumva kazangana gute namwe mujye mushibi mu none se Shadi kubera iki abakobwa mukunda kubreminga kuki mutajya mukunda kwemera amakosa yanyu mugashaka guhita mubiterera ku bandi bantu ibaze nk'aka kanya abagabo bakwiriye kujya bamfata ariko se urukiko ariko ntabwo ari inshingano y'umugabo ni inshingano yawe kuko umubiri n'uwawe niwe wa mbere ugomba gufata
wowe none se kankubazi ariko uri gitangaza ase Godfather wamajambo ariko Godfather wajya umugabo ugasapotinga undi mugabo mugenzi wawe ntabwo uri ko umugabo bino bintu muri inbox kuzajya ubimbwira ikibazo Godfather wamajambo ko fata ijambo cyana bakira nguyu utiyana arashaka kugira ikintu akubwira umva muco umva ubundi kuntu ubuzima bumeze nibutse ko abantu bateguye amagifti Shadibu yabaye umukobwa wa mbere cyangwa yabaye umwe queen of the what of the beauty umukobwa mwiza mu gihugu ntabwo ibyo ngibyo bikunini nicyo kigo ubundi ubwiza bw'umugabo ni mu mufuka wowe umufuka we niba warawupfumuye wakaba yanutubona mukubise nk'intare abantu mwateguye amagifti yo guhereza umwamikazi umwe rukumbi waza wona ntabwo akaba yavuga ku gitsina gore bro umuntu ufite ushaka gutanga n'impano ku bagore wakaba utiyo ko kuvugaho gute abantu banje mwese mu by'ukuri mwacceptinze cyo mwashimishijwe nuko uwo bita Shadibu Shadia Mbabazi nubwo yaciye inyuma ejo bundi akazana uriya mugabo nabonye ufite akadaka by'imbye bagira ngo ni umuhaza amaraso so mwese impano ndamuhamisha nyine mukomeyemo impano muzimanure urumva mu mutemo kuko Shadibu yakoze ikintu cyakasa mutwe hanyuma Tiana shiraho ntuza shiraho kamera yawe ndashaka kugira ngo ubwire Mucoma kureba ko ndyamyera I'm still in urahennye hari umuntu uryama adafite umugabo so uratembaga dore wa mukobwa dore turashize memuretse gatatu rero memuretse mu ndebe dore wa mukobwa turashize nyirabutisi urasuti dore abandi bana Father uwo mukobwa ko ari uw'Imana ngiye banyita kateretswe n'Imana uranshaka subiza inyuma turebe ko nkayo bararyoha subiza inyuma turebe thank you asante sana okay Tiana oui ijambo ni iryawe twagiye ariko impano za Shadibu abantu mwiteguye kwa gift Shadibu ndabashaka mwese muri tayari ndabona asa nk'udafite network nzima mwe yego ko aba mbo bari kutumana fatiraho dore igikoresho hano no kuri kumane kunda abagabo wagiye umwana afite utwonke abanyarwanda akose asuka kakanya ndatubonye ngaho fata ijambo mu muco mu mutature ndamuguhaye oya nshaka kubanza kumubwira ko n'abagabo babifitemo uruhare ese umugore nimba ashatse akabyara of course concentration yose irajya ku bana concentration yose nijya ku bana araluzinga focus aruzinga kuba yakwitaho bihagije byo byonyine nawe urava mu kaza kwitaho guha amakeya so how do you expect a wife kuba yakwita kuri mwebwe mwese kandi mwebwe mudashobora kumwitaho bihagije ngo wiki arenze ugiye ese wumvishe ujya mu biganiro bya Mucoma Tatiana dore ikibazo njyamfa na gitsina gore ntabwo mujya mukunda gufata blame mwembi igihe cyose mufata blame mukahita muyisunikira abandi bantu uyise mwimvovingamo umugabo nicyo kintu navugaga umubiri n'uwawe sibyo n'ugomba gutekinga umubiri wawe first mbere yuko ushobora kublaminga umugabo ndashaka kumenya nshaka kubaza abakobwa muri hano kuki kwemera amakosa ko rimwe na rimwe ko rimwe bwe mwamu bifitemo ruhare rwanyu runini ngo muvuga ati ni njyewe umubiri n'uwanjye ninjye kandi bagabo njye ntabwo nshinzwe kukubwiriza ngo urabishinzwe kuko uri umugabo wanjye mva nabi again nashobora kukwibutsa ariko ni wowe muntu wa mbere niwe responsibility niwe ufite responsable w'umubiri wawe nshaka kumenya kuki abakobwa izo slang uri gukoresha ntabwo zibaho nta muntu ugira responsable ni wowe inshingano ni wowe gukoresha slang z'abantu batize ntabwo izo slang uri gukoresha zibaho okay ntacyo reka tubivuge gutyo uravuga ngo niwe ufite responsibility ntabwo ari responsable ni responsibility okay ndabuze kandi bitongura umuntu wo mu mahanga aba diaspora nimwe mujye muraburiza abantu mwaje muraraburiza bikandya ahantu reka dukomeze can I talk to Muchoma? Yes abisa Tiana shiraho kamera ndagukumbuye I'm joking muhibye Mucoma arashaka kugira ngo mumutotore ndashaka kugira ngo Mucoma uyu munsi avanga tumuhaye ikinyarwanda Godfather oui reka mbaze Muchoma akantu gato please mubaze washyizeho kamera nibwo uri bumutature neza reka naje ngaho muhe bene wabo
Muchoma njye mbone ibiganiro bye ariko hari ahantu nahise nanamuvaho byahatari sinzi binara upfumura amatwi upfumura ururimi ahandi ni he umukondo no hasi hose hensha napuna ni warayipfumuye of course nani ugiye kuvuga kindi kunyura mu byuma gute wewe warabikoze wowe warapfumuye reka magare ha ntutwereke hasi ntutwereke aho wapfumuye hose twagiye ubungubu oya ntabwo ngiye kwabereka ndambaye reka okay Muchoma umva ngubwire ikintu ngewe ndagendanaho nawe umugore uri kuvuga ngo umugore ngo yabyaye ngo ukamuzana ngafite ibiro 50 ngo ubundi yabyara ngo akagira akaba abaye munini kwa umenye ko abantu bose ntabwo baremewe kugira ibiro bihora biri hasi hari abantu biyongera hari n'abantu bagabanuka ikindi kandi niba abagore benshi babyaye konsa kubera no kunywa ibikoma kurya ugomba kubimenya nk'umugabo ko bagomba kubyibuha ikindi kandi umubiri w'umuntu umuntu awumainteninga ushobora kuyobora umubiri wawe ushobora kuyobora mani hari uko byanga okay prove me wrong u maintaining nawe ukuntu ngana next time uzagaruka uzabe wananutse bazashaka bashobora kuba ni unzi kurya ashobora kuba abona ko umubiri wanjye ngo maintainize igihe kirekire Shadibo ashobora kuba nzi mu bantu bari hano fair enough ariko ikintu ugomba kumenya nuko niba ukunze umukobwa ananutse ukamugira umugore mukabana you have to love that person uko bizagenda kose hari abantu badakunda gym ashobora kongera ibiro ariko akaba adakunda kujya gym so you have to love that person no matter what again saba kwitende bavita Paria reka nkubwira ikintu kubera iki kandi iki kibazo ntago ari wowe wenyine ndashaka kukibaza abakobwa bose n'abagore bari hano kuko imwumva ko umugabo ni ari inshingano yanjye kugukunda uko umeze kose kuko imwe mutadukunda uko tumeze kuko imwebwe mutadukunda uko tumeze kuko iyo ugiye guhitamo umugabo ureba umusore ukaba ati uyu mujama ni broke uyu mugabo ni mugufi kuko imwe icyo kintu mukigenderaho ariko byagera ku bagabo mugashaka kuvuga ngo njyewe nagushatse umwanutse ufite ibiro 60 nugira ibiri 100 ngomba kugukunda ukumeze cyangwa se kuko imwumva ko umugabo agomba kugukunda ukumeze utagomba gushyira imbaraga zo kugira ngo umaintaining relationship yawe umaintaining emotion zawe umaintaining discipline yawe kubera iki mwebwe mwumva ko atari inshingano yo kumaintaining ibyo bintu kugira nanjye ngukunde kuko ubideserving ngukunze ikizu gakena nakwa ngukunze ikizu gakena nakwa ibiro 99% abakobwa bahita bahungiye umugabo akennye yari asanzwe abo nabawe uko bimeze abo nabawe ntago ari njyewe ibyo ni ibintu ubwo n'ubushakashatsi ntago ari njye uri kubibona so reka nkubwire kuki reka nkubwire ngo ukunze ukuntu umeze urabona ukuntu uteye uri inzobe ukuntu ureba ibiro byawe ufite ngo ukunze ukungu kumeze sibyo ntugejeje iwanjye ariko urabyemera ko abagabo iyo tujya guhitamo urabyemera ko tugendera kuri physical appearance y'umukobwa kw'ikintu cya mbere cyatira abagabo ko ari ubwiza bw'igitsina gore urabyemera mwese muri kundeba niba ubyemera rero kuki niba naragukunze ufite shape runaka kuko nayikunze kuki wumva ko utagomba kwimaintaining iyo shape ndumva urukundo rushingiye kuri size n'ibiki atari urukundo niba usobanukiwe icyo urukundo icyo ari cyo thank you